Man, nkaho wagiye ugenda neza kwera. Mbese ko numva uvuga ngo nagiye ngenda neza, urabona ndi kugendesha amaboko, wowe ukagendesha amaguru. Ubwo se urumva mu byo uvuze hari igurudumu irimo ku buryo twayigendesha, cyangwa kugira ngo mwiratane ubusore bwanyu? Mbese ko numva uvuga ngo twiratane ubusore bwacu, wowe wiratana ubukumira. Mbese urabona wenda utaye telefone? Ni wowe. None se urumva atari umiritse? Mbese ni ngewe nimba nkwiritse ko waguye telefone ntugwe, urumva miritse? Ariko mwana, ubundi mwajya muri kubwiyemeza, kuki mwiyemera ubundi? Reka nigendere, kuko n'ubundi ntabwo nkunda guterana amagambo n'abantu. Cyangwa ugira ngo n'ubwo ugana gutyo urwo rutwe sinarumena? Uvuze? Navuze ngo ntabwo ujya ukunda guterana amagambo n'abantu. Nanjye ngo hari ikindi kintu uvuze. Ndetse ndagutinya wambwa. Uvuze imbwa? Ubwo imbwa iragufashe? Imbwa se, ibyo by'imbwa wenda wabivuze? Oya, noneho ubu ndabirose. No, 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 no. Ibaba we, aha hantu undi ni hehe? Wetin be this? Ubwo mperuka mu rusengero bari barambwiye ko nzahura n'impanuka, none koko ndayibonye. Ariko Mana ushimwe kandi uhabwe icyubahiro kuba itampitanye. Ni ba bakunzi ba Mutima Record. Dukomeje kubashimira cyane abo turi kumwe, abakoze subscribe, abatarakora subscribe mukande kuri aho hasi kuri ako kabara k'umutuku kanditseho subscribe. Nurangiza ukande ku kazogera kugira ngo ufungure notification, buri filimi yose izajya icaho kuri iyi channel izajya ikugereraho ku gihe. Bye bye.